abandi bakagira bati ibyo yumva kubikira muho hari bamwe mu bapasiteri musigaye namwe mugomba kubyoza nk'ibyo ngibyo mu gihe mutahagaritse ubona hari abandi bapasiteri bashobora kuba bagifite nk'iyo nk'ibyo cyangwa se bashobora gukurikiranwa nk'ibyo yombe akurikiranwe ku buryo ushobora kubabura ukavuga ngo nimudahagarikira aho ngaho inkota y'Uwiteka none ubu ngo mbere y'inkota y'Uwiteka ari kubanza inkota ya Leta Apotre Nyongo yakoze umuntu ikiganiro ari umuntu mwiza kumubwira ariko ndamubwira ariko Apotre Nyongo yigeze gukora umuntu ikiganiro aramubwira ati nzakwemeza Mungu ati nzakwemeza uwo muntu uko ntazina rye ariko bari bari muri biro njye barazamutse yandiriye amafaranga mpangaragara kuri kanari none singaragaraho ntareze bifata ubusa iki kiganiro n'ubundi ndagishyiraho yewe abwa mu ngo wajya gukamera sohora ikiganiro urumva icyo kiganiro rero ikintu cyaje kuntangaza ni ukuntu aya munyamakuru yotse gufungwa ne uku kwezi n'ukuntu haciyeho umunsi umwe nimba ni ingahe uyu mugabo wari uri aho ngaho agahamagara tukavuga ngo Yongwe yanyatatse ubwo tewe yamuhuza ahubwo yahuze nzizera Aimable uwo nguwo nyine ni uko babya urumva ntabwo muzi sindahura nawe uretse kubona abo bantu banyuzeho kandi ubona banutse byataye baraka ubona ko habaye nk'akantu urumva rero nikorera ibyari binzanye biragira ntabwo yava poso mwese uriya muntu aguteye ubwoba ndanabwira uti wowe poso mpereza fagite zose ngewe nkora inkuru nimba wumva utinya uriya muntu narakwambura ayo mafaranga urumva njye nyine ukabona nawe n'umuntu poso yagiriye ubwoba rero nka bantu banze uyu muntu akazubaka kandi yanakurikiranwe bihendurwa n'abantu kandi nimba na jisita cyashe yarangije kumucyaha nimba n'urunaka yarangije kumucyaha kuki tutiga buri bintu byose ni ukwiga inkuru wereza kureka gutera ubwoba pe ukavuga ngo aha ngaho narengere ukaragira n'ubwoba ndetse ukabwiyumvamo ni iyi inkuru anteye ubwoba ni iya Theo Theogene buriya nari nakoze inkuru nyinshi ariko inkuru yandaje nasinziriye ni iya Theo kubera iki kuko ubanza n'umuntu ucuruza muri butike yo ku irembo iwanjye ubanza iyo njya guhahira yatari gutuma mpaha kandi njyanye amafaranga n'abantu rero ubwo nimba bigenze gutyo rero kandi by'ukuri buriya social media twarayitobye ni uko bagenzi banjye batabyumva ariko twarayitobye kugeza ku rwego kandi niyo tubamye mu gice kimwe gutya kuko dore impamvu n'uje ngo aje gukebura jisite nabahita akanobekamo ngo ndi umuhanuzi urumva nuje ngo mwajye muvuga ijambo ry'imana ngo imana irababaye nabo birangira nta jambo agize ute asomye abantu urumva niba ngo rero bose nyine barangije kuhahagurukira kamizeye ko umeze neza nizere ko ari amahoro wadukurikiye bice bitandukanye dukurikiye muherereyemo abari mu rwanda abari hanze y'u rwanda reka mbifurije ikakugubwa neza cyane abatameze neza mudukurikiye abakurikiye zino cano mutameze neza mwihangane n'isi mu buzima niko tubayeho uno munsi birakunda ejo bikanga ni kanos tv ndetse na ukuri nyako TV yego na Baraka TV nde ugiye kwibura ikiganiro nitwa ahanye rwango nitwa Jise Jean nanga ariko nitwa Albert yego nitwa Albert ndetse wari muceri se umwe baguhaye ko mbona hano sinza na klavu bande babo maze ibintu ntibyihari nyine ni ugusaba umuntu ashobora kuguha ikintu akaba kwatureho ikintu cyiza burya ibiganza byose bitanga si ko aba ari ibinyamugisha ariko ari n'ikiganza kiguha kikaba kinyamugisha nyine akaba ari ikinyamugisha Jise turi kuri iyi kamera turi kugiye kuganira ubwo wicuza iki
muzima bwa. Je nicuza ibintu byinshi. Ni byo mubajije. Muzima muzima busanzwe. Yego. Kuva umuntu abayeho. Yego. Nicuza ko navutse simbone mama. Nakuze nyine ndi mukuru simbone. Umuntu yicuza ni ikintu yiteye. Akavanga ikintu kintu mbone mahirwe nagihindura kuko ndacyicuza. Kubona mama wawe rero ntago wabyicuza. Oya naramubuze nyine nabyo ndabyicuza. Wabigize mu harase kugira ngo mubure. Wasanga none abarigize mu ruhare. Ngo bigenje ute? Kuko yishwe na sida kandi yayanduye antwite kugira ngo mbeho. Ee nawe wabigize mu ruhare. Nzo umva nta ruhare nabigizemo. Wasanga yaryamanye n'umuntu kugira ngo akubyara akamwanduza se. Oya. Wena bari wabigeze. Nabigeze uko yagi ibyo bidindi byose abikoze kugira ngo umwana azavuge kandi abone n'ibimutunga. No yambuye sida kutwite. Yego nyine. Ubwo ni iki giste? Cyangwa niba yimwanduye. Inda. Yego sa mwitwi. Ari mu baka ni musazi. Ah, ari mu kitutu. Wala maji tutu wote tuli ni bya pagani. Ine urumva. Yego. Hari mvune umubyeyi yajyagira. Uko abaye badukurikiranye barabiza. Ariko izo mvune zikava kuko kubera urubyarabo n'imbere ye. Mera ko cyaje gitubatekereza ngo iyo ntaza kuvuka ariko bakagira ubu. Abariho. Wicuze impamvu wavutse. Ntaga icyo mvuze. Urambaje ngo ndicuze iki? Hanyuma rero kuko uvuze ngo umuntu yicuza ikintu yakoze cyangwa cyarabigizemo uruhare. Cyarabigizemo uruhare. Ku isi ntacyo nicuza. Ntacyo nicuza kuva mbayeho. Oya? Message ziteye umuntu agiye gusaba imbabazi. Aba yakoze ikintu yasubiza amaso inyuma agasanga yakoze ikintu kitari cyo cyangwa yagikoze mu butamenye. Urumva mbajije aka kanya. Yego. Icyo nicuza. Yego. Yaza nsubire mu byo nicujije. Mbona njye nta kintu isi ngifite. Hari ikintu wageze wicuza mu buzima bwawe. Kurambwiye ko ndicuza iki nta. Nongere nicuze naricujije. Reka nsubire mu byo nicujije. Nicujije. Nacyo ntabwo wigeze kwicuza mu buzima bwawe. Ni byinshi. Ni byinshi nigeze kwicuza. Ni byinshi cyane. Ikintu cya mbere nicuza. Kuba ntarabashije gufata neza ngo n'abantu serivisi nk'uko bari bazinyitezeho. Donc wicuza ko utagaragaye uko wagombaga kugaragara imbere y'abantu. Urugero hari abantu batugannye kuva twaza kuri social media ariko ntibatubonamo icyo batwifuzagamo. Ibyo rero ndabyicuza kuko iyo nza kubagumana baraba umumaro. Iyo nza kugira ubwenge butuma mbagumana baraba umumaro. Ariko uri kumva icyo cyo naracyicujije. Icyo naracyicujije. Hari n'ukuntu umuntu yaje kuri social media agiye ahabonera abantu beza. Abantu b'Imana, Imana yohereje. Ariko imyitwarire n'imivugire n'imikorere bigatuma utakaza ba bantu. Ariko nyamaze nyuma yaho umuntu abibonye ko ba bantu baraba umugisha. Buri uzi ko abantu benshi ushobora kuba uri mu kintu ukajya ubona amatanu ariko watakaje icumi. Noneho ukagira ngo atanu niyo wagenewe n'Imana. Ariko Imana yari yakugeneye icumi ufata atanu. Rero hari ibyo bintu ngenda byicuza cyane. Kuko kuza kuri social media icyo nari ntazi ntago ari cyo nahise mpakorera. Wabitewe n'iki? N'isi. Yasi ntago itera abantu kubera icyo batari cyo. Ushobora kugwa mu maboko ahubwo yaba ari ku isi atari neza ariko isi yo ntago. Gukina bitewe n'isi. Iby'isi erega urabyuka mu gitondo turi ku isi. Hari iby'isi iramukana rero burya. Ese si bajya bavuga ngo umunsi uramukanye ibyawo. Ese uwo munsi kuki ubu uramukana nyine si isi se. Ubwo iby'isi biriho. Niyo yabite. Ubu ngubu wapfuye hari ideni wabujyanye. Ntaryo. Habe na mba. Ubu mpfuye njye natangira mu ijoro.
ndabikubwiye se ndabikubwiye ibyo wabikuye nta wundi muntu n'uyu n'umwe uzo mutimanje uretse nge ntacyo umva usigaje gukora utarakora ku buryo upfuye none wabuhona ibintu byose ugomba gukora wabikoze wabirangije waretse kungaruraho umwuka w'urupfu ko Imana yambwiye kuyunkwera Imana abikubwiye cyane umuhanuzi abikubwiye oya ni Imana nafashe umwanya wo gusenga nahanuriye urupfu kandi igihe nahawe cyarabangiye ubwo kugiye kongera umwana mpamagarire umwuka w'urupfu jeste tuje kubeshya dukurikije oya ntabwo ngo Imana yabagiye ku rupfu rwa Yohari yabikubwiye mu icyo gihe wo gusenga urupfu rwa Yohari mu by'ukuri ba one iyo Imana yumvuye ngo urupfu rwa Yohari ngo wigarura iby'urupfu hari hari umwuka w'urupfu umwuka wundi ni iki bibiri ivuga ko mu isi n'uruka hazabaho intambara z'impuha kabona abantu zibinyo intambara z'impuha rero na bira bintu byari byaranyadutseho ni intambara z'impuha gutyo gutyo urumva nanjye reka nkubaze na kuva wavuka ntabwo urabona nko muri karitsiye ahantu bavuga ngo uriya mukobwa iyi menshi ntimusiga kandi ko kugasanga iyo menshi ntimusize ntimusiga adatwite ugasanga koko ya menshi irangiye wa muntu agize ute atwite rero burya ntabwo wa muntu ariko yabaga yabyifuzaga ahubwo ya myuka abantu barimo bavuga rero mwaturiraho iragenda ikagira icyo bita ingaruka ku buzima bwe uko mwumvise neza wasenyeye umwuka bakwaturaga ariko nta mana mwahuye ni kubwiye ngo koko urwaye wanyirukuyeho hoya wasenyeye umwuka bakwaturaga mwigende yes nibyo ngibyo nashaka kumenya hanyuma ijwi ry'imana rimera ku rupfu rudahari ariko urwaye ruhari ikubwira ko ruhari ibyo kumva ngo urwaye ruhari ntabwo yarambwiye ngo urwaye ruhari icya mbere yohereje abahanuzi bayo nta mwuka nta rupfu ruhari icyo ni icya mbere natwe tubona ko nta rupfu ruhari ibyo bivuga ngo yaraje irambwira uti rwari ruhari ariko ndukuyeho ntabwo ibyo ngibyo bibaho ubwashyiriwe nakubonye uri kuri zaburi nshya uri kumwe n'uriya muntu njye ntita umuhanuzi muri ibinyoma bitewe n'ibyo yerekeresha ko yavuga akahanura uri kumwe na perezida birumvikanye umuntu wa zaburi nshya hari igihe cyageze kubaho uvuga ko kure byangwa n'amaso y'uwiteka wamusabye imbabazi nawe oya banza umbaze nawe wamusabye imbabazi wawe buri kibazo ubwo wabimbaje kuri icyo kirarangiye yego nawe wamusabye imbabazi ahubwo banza umbaze icyo ari kinjyanyeyo kuko ntabwo ari perezida wampamagaye ni njye wahamagaye perezida umubwira ngo iki mubwira ko yampa ikiganiro arambaza ikiganiro ki rwose jisite twakora ikiganiro gute kimeze gute ndavuga ni njyewe ibyo byose hari abantu bakurikirana zaburi nshya iyo ndebye ko abantu bankurikirana n'aba zaburi nshya bazamo kandi mu biganiro maze igihe nkora wasanga harimo abo nakomerekeje ndashaka kuva muri iryo saro rero ukampa ikiganiro nkasaba abakunzi ba zaburi nshya imbabazi we rero ntabwo nari kumusaba imbabazi kuko nari narazimusabye yego rero narazimusabye kuko nari narazimusabye nkangwa ujya muri abantu izo kera yaravuze uw'ikigwari pe nta ezekiyeri se ezekiyeri biriya bintu yavugaga ngo ndi ikigwari ntabwo namusuzugura uko yabibonaga ariko ubugwari bwacu bwaramufashe abona ko ibintu umuntu aba arimwo ari ibintu by'ukuri we ntabwo yabikwiriye ko tugomba kubaho ushobora nko kujya muri karitsiye kuko ko harimo umuntu wavuze cyangwa se wagiye ukoraho inkuru burya Robert gukora inkuru nta kibazo niba ushobora kumbaza kubyayumva nkagusubiza uko ndi kubyumva ukambaza no kubyumva umuntu nkagusubiza uko ndi kubyumva ariko ndi gutanga igitekerezo ariko ibuka ko ibintu twakoraga waricaraga ugatondagira umuntu mu rugo hafi no mu byombo kugerayo hafi no mu masafuriya kugerayo ukamusesereza ku buryo nyine wabonaga ko umuntu kuvuga ari ibintu ukwiye kuvuga n'ibintu udakwiye kuvuga rero icyiza cy'isi ni ishuri igenda ikwigisha
umurongo umwe n'undi gutyo ukagenda kwigira ukagenda umenya nyine nta umenya byose ariko ntago byaruhugwa wowe wamenyeshejwe n'iki se witekerejeho ibiki ko ugomba guca bugufuga sana imbabazi erega gusaba imbabazi n'ubusanzwe njyewe niko nteye ariko jiste njya ibintu niko nabonye gusa imbabazi biba bigize n'inyungu agiye kwa Mutesi aga umuceri n'igitenge n'akamvirope karimo amafaranga ujya kwa Theogene aguha bitanu kuki udatekereza ko iriya mvirope yabamo n'urupapuro kuki wese wumva ko haba kuki wese wumva ko ari amafaranga yari arimo mu by'ukuri se koko yabuze oya ntabwo aricyo mvuze natekereje icy'ukuri cyari kirimo nibyo bindi nanjye niyo mpamvu nari nkubwiye hanyuma njya kwa Theo amafaranga bitanu ndetse ni bitanu yego ngiranye gusa amazi kwawe wabigize n'inyungu guteze ariko nubwo wajya wamagara yo kunsetsa bereka nkubwire njyana ubwa mbere nasabye imbabazi buriya muto si n'umubyeyi mwiza nuko yanarwaye disi muri ino minsi nzajya kumusura vuba ni umwana mwiza ibiganiro namukozeho nta nubwo yari kwemera ko ninjira mu gipangu ariko hano nageze nyine we ni uriya musore witwa Vitali cyangwa batanu basigaye bayongera nyine nibyo wibwira ndaza Mutesi byari ngombwa nubwo wabibona n'inyungu ariko byari ngombwa ntabwo nabibonyemo inyungu nk'uko ubitekereza n'ubundi ugiye imbere y'umubyeyi nk'uriya ntagire ikintu aguha yaba ameze nk'aho akuvumye niba rero kuguhesha biriya njye mbyita kuguhesha umugisha n'uburyo bwose ni ukuvuga hari ibintu aba muri kwa kumutera agahinda hari imivumo imana ihita igushyiraho atari nawe uyigusabiye kuko hari ibyo ubuha buri muntu wese agira icyo bita ubudahangarwa imbere y'imana ubu nkwatatse hari ikintu ngomba nitakinsabira hari ikintu ngomba guhita mbona gitanzwe n'imana urumva rero kuvuga kumesha umugisha wa kamvirope aba afashe umwana we uti akira umugisha urumva ni imbabazi ariko zikubiyemo no kuguhumana ariko aba ariko mbyita nkoresha iryo jambo ryo kuguhumana ni imbabazi utika n'uyu mugore igitenge kuko ntabwo uba wabimusabye ariko nk'umubyeyi aba agomba kuvuga uti reka uyu mubyeyi muheshe kwambara ntago igihe kizagera ukavuga ko ziriya mbabazi wazisabye ukiza muri social media ukiri umwana guteza ahantu wigeze mbona uvuga uti ubuhanuzi nabuhanuye nyiza muri social media ntarayimenya ariko kugira ngo njye ntago navuze ubuhanuzi njye navuze yuko ibyo nagiye nicuza narabyicuje kandi ntago mfite gahunda yo kongera kubyicuza wawu mani ishimwe cyane meze nka Sawuli rwose yavuye kubera yuko buriya reka nkubwira nako Mutesi Imana imuhe umugisha kuko nyine yanyatuyeho ibintu byiza kandi ugenda uyibona kuva yambona ufite inzobe iteye ubwoba kuva yambaye umuceri ariko by'umuceri byo buriya impamvu nanabyemera kuri Mutesi ntabwo ari njye wawusabye abantu bazakurikirana ibiganiro njyewe nakoze ikiganiro ku rundi ari mu kiganiro hamagara Mutesi namubwira ko Jiste ngo mu kiganiro yakoze amuvugaho ngo yavuze ngo njya mva nasize ibiro bibiri by'umuceri mu rugo cyangwa nta n'uwo mfite ubwo rero urumva ko yasabaga umuceri Mutesi uti mumpe nimero mushyireho umuceri ikiganiro gisohotse nanjye ngo kimwe ivuga uti umuceri wanjye mwemeye kumugaragara umuntu w'umuceri wanjye ntabwo njyewe nabyutse ngo njye gusaba umuceri kuko nta n'ubwo Mutesi nari nagahuye nawe cyangwa ngo umumenye mbese ubu Jiste ubu ntugiye guhombera Imana niba utazongera kuvuga ubu ugiye kureka abantu bahanura ibinyoma bakomeze bahanure abantu barya ifaranga uwahanura ibinyoma ntabwo namworohera n'umuntu wakwica ikintu cyose nzagitangaho ibitekerezo nk'uko mbyumva nk'uko byagakwiye kugenda ariko bitari bya bindi tuvuga bitakavugitse mbese urumva nk'ubu ngubu nkamubwire nk'urugero n'umbwiye mugenzi wanjye Pasa Claude ni uwo kagira Imana ku rukiko nawe uhaguciye sibyo
nuko ariko ntuzongere kuvuga ijambo ribi ukuntu yavuze menya uzaruhana yavuze ngo umuntu ntagakira n'amabyasa cyane ibyo yaje ibyo narabyumvishije arabyanze n'indi wavuze mwakoranye aravuga ngo umugabo ngo agira undi mugabo ngo waragira yangu cyakubisezerana yavuze ngo umugabo yagoshise cyundi kugyanga zamubukije ibyo ngibyo ngo rero ndamutse njano bavuga nti mushumba kuko byabereye ku karubanda ibi bintu gerageza ukosora ururimi rwawe yego urumva ariko nikumva mbere narazaga nkata ninjira mu by'umugore we ninjira mu by'urugo rwe ninjira mu biki n'ibiki urumva nyine ugashaka kumusesereza no kumugaragaza ko ari umunyamafuti ijana ku ijana mwakiza cyagira ute ijambo se yakoze ku cyagiti byabicyaha se rigeze rigize ikosa uya ni ikosa gute se urumva ni umugani ahubwo n'ubwo ari umugani imigani bayica ninjoro cyo cyaje kigano umuntu akivuguye n'iyo nyene n'umugani wa rocheri urumva imigani ya cyane n'iyo rero n'iyo kigano yagikora atazi giye bacyapfo nyo oya bari se n'injoro na ari oya erega ibi byose twese rega hari n'ibyo ko uzakurikirana n'ijambo Mutesi yabuze yabuze tariga juste ibyo yavugaga birashobora ko byari nabyo Mutesi niko yambwiye biri mu biganiro twakoranye ariko ntago ibyahi bajya bifurira hehe karubanda urumva Mba nimba narimbonyeho ikosa runaka Pastor Mutesi nari kugenda nkaganira nawe kuri byakoze nkanabimwereka urumva ariko n'umuntu n'ibita nibyo nawe atigeze ashyira hanze nibyo abantu batari bazi ngaho ngo Mutesi yehe Mutesi yebiki ndabizanye mbishyiza wa Yesu ubwo mu by'ukuri tu none ikindi kandi kigeretseho ni umushumba nanjye ndo umushumba ni ukuvuga ngo keretse iyo nza ubwo mvuga ngo nagiye kureba Mutesi ngo tuganire yanga kunyingurira sibyo yego hariya ngo umunsi ishize unyutse kode ngo kuba posa barabarebana kamarade ni bya social ubwo kurode yemeye amavuta yanjye na kamarade ko twamusutseho byo kuri mikoro na poso na poli ni juste yaranyimitse na ubwo ngubwo yaba ari make manga ariko Pastor Claude ni umushumba yari imitwe n'ibindi nabyo n'ibigerwaho azimikwa ariko biriya nko kumwe tuba tuganira tugira gute bisanzwe hashize nawe bahaze cyane kuri yanzira nta kibaho iriya nzira wayivuyemo iriya Claude arimo se we ntabwo bavuga nka kiriya yavuze oya nta naho kirancika rero ari ibintu umushumba by'ukuri yagakwiriye kuvuga ariko hari n'ibyo umushumba atagakwiriye kugira ute kuvuga ndetse buriya n'ibintu byinshi abantu bagendaga batugaya ni ukuvuga abashumba bagenzi bacu kandi natwe ntituragera aho shitani atagira ute atarasa imwambi uyu munsi ushaka kumuvuga kuri iki ejo nawe bagahita bakuvuga ku kindi niyo ni ukuvuga ngo ubwo bwambure bw'umushumba mugenzi wacu twakagombye ahubwo kumusengera abashobora kumwegera tukamwegera hari umuntu nawe akakubwira ko wamukomerekeje atari uwo wavuze uretse mu makomenti makomenti ariko hari n'umuntu hari nk'abantu nka bane bamamagaye nabwo barira nasabye imbabazi bavuga uti Imana iguhe umugisha tuhora tubabaje ugira gute nyine numva ko ahubwo narababaje abantu numva ko mwese numva ko mfite abantu bankunda ahubwo nari narabanani narigize ikinani ariko mana yanjye baraka nawe uraza ukorera ishyano bite pasta byagenze bite yose urumva nyine nuko byari bimeze ejo bundi rero aposo yombi atabwa muri yombi kwicyamwa yo kwihesha ikintu cy'undi abantu barasakuje ati ni amaturo bla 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 ibintu nk'ibyo ariko mu cyakwikinwa mu kwihesha ikintu cy'undi abandi bakagira bati ibyo yombi akurikirana ubu hari bamwe mu bapasiteri musigaye namwe mugomba kubyoza nk'ibyo ngibyo mu gihe mutabihagaritse ubona hari abandi bapasiteri bashobora kuba bagifite nk'ibyo cyangwa se bashobora gukurikiranwa nk'ibyo yombi akurikiranwe ku buryo ushobora kuba wabura ukababwira ngo nimudahagarikira aho ngaho inkota y'uwiteka
ya yongwe amara amasaha tujye nange narahaje eh bamara amasaha ndo mutsinzi nire nuko namuzi biri seriye eh ntabwo nzi zina rye noneho mu gusohoka ko nje nari ndi bukore kuri Bible mu masanga he birangira tunakoze ikiganiro saine ariko tumwe mutwe poso ngo yambwiyeho yangu turiya muntu yaranyambuye yandiriye amafaranga mpangaragara kuri kanari none singaragaraho ntareze bifata ubusa iki kiganiro n'ubundi ndagishyiraho yewe abwa mungu wajya gukamera sohora ikiganiro urumva icyo kiganiro rero ikintu cyaje kuntangaza ni ukuntu aya munyamakuru yotse gufungwa ne uku kwezi ni ukuntu haciyeho umunsi umwe nimba ningahe uwo mugabo wari uri aho ngaho agahamagara turakavuga ngo yongwe yanyatatse ubwo tewe yamuhuza ahubwo yahuze nzizera aimabure uwo nguwo nyine ni uko babya urumva ntabwo muzi sindahura nawe uretse kubona abo bantu banyuzeho kandi ubona banutse byataye barata ubona ko habaye nk'akantu urumva rero nikorere byari binzanye biragira ntabwo yava poso nose uriya muntu aguteye ubwoba ndanabwiye uti wowe poso mpereza fagite zose ngiye nkora inkuru nimba umutinya uriya muntu yarakwambuye ayo mafaranga urumva njye nyine ukabona nawe n'umuntu poso yagiriye ubwoba rero nka bantu banze uyu muntu akaze yagiriye ubwoba nuko nubona sinamukoraho izo nkuru n'ibyo biganiro ariko uri kumva yuko haba harimo utuntu mba ngo arafunze wa muntu babwiye uti runaka yanyatatse nawe arafunze dore bihuje uhita ukuramo ukuri kuri nyawe kwa nyako nyine ugahita uvuga uti maze utuntu waza dufitanye isano ukuntu ugahita ubikurura nyine ukabikurura kuko yongwe nimba nabo yambuye ntekereza ko yakwiyengaga kuyashaka amafaranga akabishyura ariko nyine ugasanga ibyo bintu byose buri kintu cyagoye yongwe ni uko byahuye ari no muri krize ibintu byose byabaye ari muri krize ari business yaranze kuzamuka byose rero shaka ni danje n'isi n'isi rero ntabwo nabifata ngo nyine korobe na yongwe habagamo akantu ko kwemezanya byo ndabizi kabaga hari umunsi twari tugiye gushyingura Theo nakwigendera koroda depansa yongwe ageze inyuma ageze imbere kuri cumi na kangahe ahita amuteza abapolisi ahubwo iyo modoka ifite purake gutya nimuyifate barayifata ngo niba yari arimo venisenke simbyibuka neza koroda ahita akata none haragaruka arakubwiye ngwariye ngo aba ngo nimumurekure ngombwa na polisi agiye kurekura yongwe ntarengwa ngo nawe kuko aranga agasuzuguro nawe ahita avuga ngo uri muntu ukora ku bwa yongwe ntabwo ngenda nani ku bwa koroda ntabwo ngenda ntabwo ngenda rero se koroda rero aravuga ati mbaze mwemeze kumwishyura yaramubwiye se yaramubwiye tariya ntabwo wemera ko ngiye nakurekuza ni abantu bagenda baduhe ariko nanone ukabona babunge bicaranye urabona ngo ni abantu baziranye kandi ngewe ntatiyaruvuga ngo b'inshuti urumva b'inshuti rero nk'uko korode impamvu bagomba kumwita umugambanyi ni ukuntu korode buriya ntabwo ajya ajya mu kintu igice yakinjiyemo yaba yakinjiyemo yanagicikiramo intoki ni ukuri bamubona ku rukiko bamubona impande zose bamubona impande zose nyine hari ahantu hose aba yagezeyo kandi korode nta nimero y'umuyobozi atagira kandi yari umufanda atagira kandi iyo nta muntu witanga akitabira ibintu byose mu buryo atabura umumaro umukoresha reba nani mwe umuntu atagira ntacyo ntacyo iyo nyine yatagira wenda aho yamuhamagara ngo uti kuri wa mayi nimero ane urumva uwa karere runaka uwo kwa leta y'igura nata nayo bwaga uti kanze nyikwakirira runaka uri kumva abantu iyo bamubonye muri iyo shusho bamwe batabiyumvishamo ko ari umunyepolitike urumva abandi bakiyumvishamo ko ari maneko abandi bakiyumvishamo ko akorera leta abandi bakiyumvishamo utuntu tugiye tugize ute dutandukanye bakabihuza rero no kumubona ku rukiko no kuba yaba ariyo bashyirishijemo iki yongwe
ariko Claude nta bushobozi afite bwo kugenda kuri libo ngo avuge ngo mupfegere yongo neza mufite misongo uvuga ngo ufite emana umuntu uriya muntu ukuri umva umuntu wewe yakanza pozo naho umuntu banza na wakazi ese urumva nimba yarahabuye teo ukwezi urumva se umuntu atarenze we iyo batagira bahurira ngo ajye kumuha amafaranga urega reka nkumbwire uzi impamvu ibintu bijya mu bushinjacyaha n'ubugenzacyaha n'ibiki ni uko njye ibyo bintu mba ntabizi ni uko aho hantu baba bagiye gukemura icyo nkubwiye cyo niba harimo amanyanga nk'ayo nk'uko mbivuze yongo azataha kuko nimba ari abantu bagenzura akantu ku kandi nshanu ubutabera ubutabera ntabyongeye bw'iki gihugu noneho kuri aba bavuga ngo iminsi mirongo itatu bamwe ikaba hari umuntu wambwiye ngo iminsi mirongo itatu n'ibiri agatsindwa oya ahubwo ni myiza kuko ugenda bareba akantu ku kandi bakagenzura aho utabikoze kuko ubundi ibintu bigize icyaha igihe byawe n'ibiki n'iki ibyo byose bakabireba ngo babishyizemo kandi abagihari babireba gute kandi bagushyizemo abagihari oya ntago erega ibuka ko hari icyo ajyana niba yakoresheje bakamujyana nyine ibuka oya ntago ari ukubakoresha rupera ibuka ko hari ikintu yagutambitse kikitwa icyaha urumva icyo kintu yagutambitse kikitwa icyaha none se nimba ribu rubonera nk'ubu bavuze hagize umuntu ujya kuri ribu agatanga amakuru uti nyamaze mfite amakuru n'ibihamya ko baraka acuruza urumogi mu izina rya yesu uvuze ikintu kiriza urumva uvuze ikintu kiriza ngo nzajya guhaguruka maze ucekere ibage yanjye ni ukuvuga ngo uwo muntu ujyanye amakuru ntabwo ribu iri buteshe agaciro ayo makuru urumva bije muri biravugwa yego bashobora kugenzura ko kuko ibyo bintu baraka ashobora kuba bikora ariko ibaze yuko ari n'igihe biba ngombwa bitewe n'ikintu bavuze ko mbere yuko bakugenzura ibi banze ikazi kabigufite kugira ngo ibanze igenzure cyane neza urumva rero uri kumva nubwo atari byo ariko hari utanze ikintu cy'amakuru kimeze nk'uko rero niba ubyibuka neza ariko ko mu rukiko nubwo narimo arimba nkurikirana amakuru yavuga ko yungu yafashwe nta wamureze ariko agezeyo abona abamurega byose ibintu byumvikana mba ari amakuru abantu bashobora kuba bafite bagahuti jisite namenya ko iki kintu bari kukimuvugaho arahita anagenda bikaba byiza ko jisite abanza bakamufata kugira ngo cya kintu noneho bagikurikirane neza ubutabera rero nicyo bushinzwe ni ukurenganura umuntu nimba abantu harimo amafuti yongo azataha kandi buri kantu kose buriya ntigasiga ubusa buriya ntawe katigishije kareye nawe kakwigishije nawe kujya iby'ituro ntabwo ngiye iby'ituro n'ubundi ngiye nta muntu urampa ituro oya subayeho ute niba ntaturo rya kandi umupasiteri mbese nimba hashize imyaka itatu uyu ni umwaka wa gatatu ndi umushumba ubwo se indi myaka mirongo ingahe nari ntunzwe n'iki mvuga ngo rero icyari kintunze ni nacyo kikintunze erega kurya amaturo se wumvishe leta ibigiraho ikibazo ntabwo leta ibigiraho ikibazo ahubwo ikifiteye ikibazo ni ukubwira baraka ngo iyo ndwara urwaye mbere yo kwikira urama miliyoni si byo hari n'abajya amahoro nabonye ntuza uriya mutipe wo ku isi arabashyira hanze biyambika ibintu by'amahembe bafite amahembe babeshya abantu ndetse n'ubwo uwo muntu leta nimufunga tuzavuze induru ngo leta yafunze umuntu w'umwana rega buriya ntituzajya dukomosha tujye dukoma n'ingasire mutipe afashe amahembe arayatabye rero umuntu abivuze ahashize yavuze ahashize uko bikorwa abantu ntibabyumva noneho ba bantu nabo bageze aho bajya ahagaragara bagiye ahagaragara baravuze ba bantu bagiye babeshyera bababonye noneho bagomba kubabariza si byo ubwo rero ibyo bintu nibigaruka abantu twere kuvuga ngo ubuyobozi bw'igihugu cyacu ngo bwanga abasenga nta nsengero zaba mu gihugu umudive ku wa gatandatu ntibamukoresha umuganda
urumva umurokore ku cyumweru ntiwamubuza kujya mu misa no gusenga umwisilamu kwa gatanu ntiwamubuza gusara none ubwo tuzavuga ngo ibyo ngibyo noneho tugende tubishyigikire tujye ariya twubake bene ibyo bintu tubishyigikire abantu rero barangije kwitwaza ibi byose bari kubeshya rero nibihangane icyo iyo nkuru imbe yarari ya maturo y'abandaza yasubiza maturo ntabwo risubizwa ariko biraba byarangije kumvikana ko atari ituro kuko igisobanuro cy'ituro nicyo Albert n'ubu hari akaboro ngo uriye mukanago nkavuga kariya niwe ugiye ntabwo nakagutuma urumva nshobora kugira ngo ariko ntabwo uricyo ntega ibuka ko hari ikintu nakuguriye ariko nukibuka wakinguriye nakigutumye ariko mfite nakuguriye nageze mu rugo nta kintu gihari wanyoheje igihumbi nk'igitekerezo ibyo rero ntabwo ari ugukira byitwa inkirabuhere arakutaransubiza urumva urumva ituro ni ikintu kivuye ku mutima w'umuntu ariko ikintu jisita abwiye umuntu ngo nakimuhereza urumva ku buryo bumwe cyangwa ubundi umuntu aguteye ubwoba aragushutse ibiki n'ibiki wa muntu akaza gusobanukirwa ko icyo kintu kigize icyaha mu gihe ageze ahantu habi kandi waramusezeranya gukira ntanakire wa muntu ari bukurege ntabwo njye ndi bubibonemo nk'ubupagani nk'uko bamwe babivuga ntabwo ari ubupagani kuko nk'ubu ngubu nijya gusoza ibiganiro na wa ngo muhamagare kuri 0872727137 bigende bite dusengane imana wowe ufite ikibazo wowe ugize iki noneho wa muntu mbwiye ngo afite ikibazo arambonye ambona mu bunyangamugayo n'ubukristo mu kumbona mu bunyangamugayo n'ubukristo mbese mubera impundamugayo urumva mbese ubwo uri kumva uyu muntu na jisite ninde ufite ikosa abantu uko tuvuga uti niwe watwihamagare ni iki ahubwo twebwe dusaba imbabazi abantu twahemukiye niwe wari umuntu wahemukiye ase nk'ubwo buryo bwo kwaka ituro bwo kwaka ituro gute wari umuntu watse ituro akakubwira nyuma nyuma ko wamuhemukiye njyewe se ntawe kumva ntawe kandi ubwo anahari se ko nicujije ubwo se nakongera nkicuza uriya ni rimwe n'uwo baturo bazaba yuko njyewe nyuma yo kwihana nta rubanza hanyuma nzahemukira azambwire ubu rwose urihannye byose pe yisite urumva utuje umutima wawe nta kibazo urumva ari kubayeho neza bo ikintu cya mbere ndaryama nkasinzira mbere ntabwo yari gusinzira wapi kubera iki bareka ngo ubwe robe wenda cano yanjye ni ntoya cyane yikubye ibihumbi ariko nta biganiro twagiye dukora nacyakorana n'abandi ntibonye amakomenti rero ariko ivugiro umuntu wakoresheje buri utekereza ko uwo muntu we nimba ari kuyasoma utekereza ko nimba umuntu ari gusoma ayo makomenti ntagize ngo arasinzira ndetse ku kibazo cya komenti mbi ukwezi amezi abiri atatu utari wava mu byo urimo nyine ni igihe cyangwa se ni igihe hari nimba mbi bubyite hari n'aho rimwe aho ukorera aho mukorana aho mugendana iki kugira ngo uve aho hantu bisaba imbaraga za mwuka wera mbese bagize ngo reka ngo ni nk'urugero njya gusaba imbabazi pasita mutesi uzi ukuntu baze kera ibantutse urumva barantutse ariko nabonye abona adamura agiyeyo nabwo aricaye ahubwo utirimo agahumamuntu abona kamarade agiyeyo agahumamuntu umuntu wese ajya na paul nawe agiyeyo agahumamuntu akajya avuga uti ni ukuri ndetse nasaba imbabazi mutesi urumva ariko kuko yambuta umuntu aba ateye iyo ari nziza igomba kumera ubu ngewe ndaryama nka sinawe imbuto nateye yarameze manje ejo bundi nsaba imbabazi nabaga ndi kumwe nabonanga nawe ubuti ngewe ibintu hari n'igihe
bakarose n'umuntu w'umugabo erega nyuma y'ibiganiro dukora ukuru tuganiye urumva ntabwo tugiye ibintu rero sinzi ndahura twigiye gutandukana ntabwo ati ibintu rero dukora mwana nyine urukundo njyewe mpita mvuga uti kansaba imbabazi ndazisaba uko numva rwose umutima wanjye ubangamiwe nago bwakeye mu gitondo Ezekiel aranduka ku icyemezo nafashe ari icy'ububwa akorana n'ikiganiro ntiyangana sinamusubiza kuko nari mbizi neza ko imbuto nateye izera ariko hari igihe umuntu yakuru avuga ati bamusubizara hoya buriya ndusubiza hari inkuru nyinshi zicaracara hano mba nzifiteho amakuru kandi mfite kamera narahindutse mba narakubise inkuru hari abantu bakavuza induru bagennye ibimenyetso se oya ibintu narabiretse urumva nabwo n'ubundi ntacyo naba nampindutse bagennye ibimenyetso ko mvugana nabikuye oya njyewe uyu munsi wa none rega pe twigire ku bantu bakuru buriya Antoine Rutayisire aravuga hari umuntu wumva wamututse muri komenti wagize ngo se ni uko atatanze inama yazitanze kandi zubaka kandi yanakurikiranwe bihendurwa n'abantu kandi nimba na jisita cyashe yarangije kumucyaha nimba n'urunaka yarangije kumucyaha kuki tutiga buri bintu byose ni ukwiga inkuru wese ukwereka gutera ubwoba pe ukavuga ngo aha ngaho narengere ukaragira n'ubwoba ndetse ukabwiyumvamo ni iyihe inkuru anteye ubwoba ni iya tewe Theogene buriya nari nakoze inkuru nyinshi ariko inkuru yandaje nasinziriye ni iya tewe kubera iki kuko ubanza n'umuntu ucuruza muri butike yo ku irembo iwanjye ubanza iyo njya guhahira yo atari gutuma mpaha kandi njyanye amafaranga inkuru ya tewe yarindi mvuga nti ubu bwiyo bwo sinabureka urumva sinari naragiye ariko bwo butumye ngaruka ya nkuru nibutse ndababwa mba numva mbabwe neza neza mba nabuze amahoro n'umutekano noneho ntekereza uburyo ki nayakiriye mu minota mike mike ntari nanayize ntihagiye ngo turi kumwe harandi nayakira gake naraye nasinziriye n'umugore turarana aranyanga umugore we biguhoye buriya se abana baranyanga buriya hari ibintu biba bikomeye iyo nkuru yo sinzayibagirwa abana umudamu se yakubwiraga ngo iki nyine n'ukuntu reka buriya mu rugo ntabwo abantu baba mu rugo bakunda kubahuka batware ushobora kubona umwe mu makosa akayagucira nk'amarenga ariko ntakumvishe ko ntapike ahantu hanyawe umwe w'amarenga yacaga kuri iyo nkuru oya nimba umugore akubwira ko ibiganiro kuba wagiye ubireka nyine bikubwiye aseka ariko abavuze ukamubwira ngo iki se buriya uramwihorera se iyo wayobye uba ufite ubwenge wabyo nta bwenge uba ufite iyo wayobye nta bwenge uba ufite mbese ndabona abantu bavuga ati bino biganiro wagiye ubireka abahanga ngo umuntu wayobye arihuta ngo arihuta cyane yiruka kubi ariko urumva yuko njye mbuto nateye arameze ejo bundi Ezekiel yavuye kwa pasita Mutesi abantu rero ntibamutere amabuye urumva kuko buriya mwuka yamugezemo mwuka w'imana cyangwa wiwe uriya mwuka w'imana mwuka w'umuntu usaba kongoza umuntu kujya gukora ibizima biriravangurega umutima w'umuntu urusha ibindi bintu byose gushukana kandi ntabwo umutima wagushuka kujya gusaba imbabazi kandi iyo yavuga ngo ngusenyere ahantu mwakore n'uwa kabiri ariko ubwo ahantu ninde wakurangiye mbese pasita ubona asenga nkeya ariko pasita ntabwo uvuze ngo uri umupagani neza abantu mwana yanjye ntabwo uvuga ngo uri umupagani jisita wagera ku ntego abantu ntabwo mba mbivuze ibyo ngo uri umupagani abantu bahita bagira ngo kuko ntabwo mwe kumenya aho hantu ngo mubakore ino
bakorinto ba kabiri urukumva arumutwe amagambo ivuga ngo ibyo kutifatanya n'abatizera urukumva nifatanye n'abatizera mudahwanye mbese gucyamuka no gukiranirwa byafatanya bite cyangwa umucyo n'umwijima byabana bite sibyo iri jambo nijye rigukebura mu bintu byose uzajya gukora urakoze bagabo baca n'umugana mu kinyarwanda ngo ujye iryahana inyinyo Umwizera y'umudive umudive yatuvuga uti ntagakwiye kugendana nanjye n'umwadeperi urumva kuko ntimuhuje ariko ibintu bisobanurwa mu mwuka ntabwo bishyira hehe mu mubiri abantu hari ibyo badutegerejeho hari ibyo bifuza ko twakora hari ibyo barabona jisite bakabona ni umuntu w'umugabo ariko babona ibintu avuze ntibigaragaze ubugabo urumva no ba bantu rero ubwo nimba bigenze gutyo rero kandi by'ukuri buriya social media twarayitobye nuko bagenzi banjye batabyumva ariko twarayitobye kugeza ku rwego kandi niyo tubamye mu gice kimwe gutya kuko dore impamvu nuje ngo aje gukebura jisite nabahita kanobekamo ngo ndi umuhanuzi urumva nuje ngo mwajye muvuga ijambo ry'imana ngo imana irababaye nawe birangira nta jambo agize ute asomye abantu urumva niba ngo rero bose nyine barangije kuhahagurukira kuko ntiwasigaye ubukumva ye atanafatiye abantu kuri youtube noneho ubungubu hari abantu benshi njye narabonye nsaba imbabazi ni ukuri abantu bari baravuze ngo twabonaga n'umunyamakuru ushizeho ifoto yawe nyine umuntu agahita yumva agiye kureba bya bindi bamwe baranyanze baragize gute ariko ndashimira abantu ko bampaye imbabazi meze neza nta kibazo nonese nagira ikihe kibazo hari umuntu wavuze uti tujisite ngo wabuze ibyo ukora wagiye mu kazi rubere reka nkubwire ibingibi dukora tubikoze neza nako ni akazi sibyo se tubikoze neza nako ni akazi tubikoze neza hakira benshi umuntu yazajya ava ku kazi agahita kankurikira na jisite basi numva ijambo yavuze arigiye ryamembura yagiye mu kazi yari ayisiterese ariko arambonye ndasetse nk'uko nandi munseka nawe ahise aseka siteresi irashize rwose si akazi rwose bite bya ngiye mu gusaba imbabazi wigeze kare kuvuga hashize ngo mbigiriramo inyungu aye umuntu uhagararaho n'usaba imbabazi waranahombye ngiye ubu nawe umuntu umwe kuzisaba buriya ngiye gutekereza neza mu biganiro byawe nanjye nahita nzimusabira shangiye rero kubera nko kubwira umunyamakuru ngo asabe imbabazi ni nacyo kigoreze kiyeri usanga abantu bavuga ngo kugira ngo Ezekiyeli ngo imbabazi ze zemerwe ngo ntasibe ibiganiro byose afite hehe yagiye akora none se ubwo wasanga cano isigaye si byo ibyo bintu rero bibiliya zivuga ngo ibyari inyungu indamu none se nagize igihombo cyane kubwo gukurikira none se Ezekiyeli yabutunguye ntabwo azi ko bizi
سنزانو سكاوي جايبيري ورفعك مبغي ستيالي عم بكموفوني روسابي سري رومبا نعم كمستبانك كوريتي لكريستو يرى مكوريتي اوكي اقوزي نيمزا تيالي يرى هذا كاوتي نقول كيمانا غاتوكا نكاجرا غوتي اقابيرا بانيبيتي نيبيتي اقاتل نعم غافوكا مجاسا بابازا بكمفيش بجابي جيبرا سيمو بيش بنزة شيء أجيء بس أفكان أفكان يسوي بواز أفاوي مجي نبي نمونيا ما كم عام قلت تجيء بنزة شيء نقول كسر بواز كان قسمه شامبر جيمان كان قسمه شامبر جيمان لكن قسمه شامبر جيمان أنا بقول زين كو إن ما نقول كم تاوب جيمان ألكون تجوم بجانب دمويا أنجنا به هندوية إجهم كوكو كورونا كريست gusubira ibiganiro kwa Ezekiyeli nasibe nabisibe nimba ubundi njye n'ikintu nabwiriza cyane kintu nimba umutima wiyumva kuko yarasabye imbabazi nahumeke amahoro atuzi yorosa yandi ariko nimba azika atasabye imbabazi yere guta umutwe ngo agire gute mu mutima we twese nta nuhaza ariko ibyo yakoze ni ubizi ariko nanone rero baraka tujye dukomosiyo dukome n'ingasi ujyari uravuze ngo imbabazi za Ezekiyeli nizemewe iri bufashe icy'abantu ni ukuvuga ngo ubumeze twe tuba mu byumba by'amasengesho hashize wajyaga wumva nk'umuntu aratuye ngo Imana ibare ubusambanyi undi muntu agahita ukagira ngo nibwahise abwira abantu ngo nibuzure umwuka we bamubwiriye abandi tuto we umva mubwire kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'urupfu byangiza bikaroha abantu mu binebeza bikabarimbuza nyamabako yose yuganira kubera ko kuko abifuza kuba abatunzi ahantu hamwe ni hamwe honyine nje kubwira Rubere yego ikintu nshaka kukubwira ni kimwe nimba abantu bibwira ko Ezekiyeli imbabazi zakwemerwa yasibye ibiganiro ni zero uteranyijeho zero urumva ariko kuba Ezekiyeli yumva ko guhabwa imbabazi kuko byamusaba gusiba ibiganiro kuba atarabisiba yabarakererewe kuko ikiganiro kimwe cyonyine ashobora gushyiraho yarasibye ibindi Imana yamuzamura kurenza uko yamuzamura mva gusomera irindi jambo baza kujya gutsinda n'amajambo ni gusomera ninde uzahagarara ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka ninde uzahagarara ahera nufite amaboko atambaye n'umutima uboneye utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro ntarahire ibinyoma uwo niwe uzahabwa umugisha n'Uwiteka no gukiranuka abihawe n'Imana y'agakiza ke niyo n'ubundi ndi mundi umva bitamande urumva reka nkubwire yenda gato mijambo uyu munsi naje wampiriye mu myitozo birakwiriye yuko sinkubeshye sibyo birakwiriye yuko njye kintu mbanza kureba ibintu bikorwa par etape ni ruto sibyo uyu munsi njye umva ikintu ukuntu mbibona baraka urumva uyu munsi birakora nta kibazo wa mwana uyu munsi yego uyu munsi abantu kubura kangura ni nk'urugero uriya
ajya kora n'iringe irimo ngo hashimwe izina rya Yesu gusa barimba mwiyotora irimba mwana cyangwa n'umva amagambo se nitako ubwo n'ubwo ndariko nayo ndinyimwe waya nyine aririmba abantu bagira ubu tipe arutse gucikwa yego aravuga ngo hashimwe Satani yego uwo gukijije umugongo uriya musore n'umugabo n'umugabo ariko arega yarabakomvuye yasanga isatari yarabugaragaye oya nuno nanone aracikwa urumva hari hari ukubyina hari ukugira gute hari ibintu biri ko bibera mu rusengero aje avuti kandi hashimwe Satani urumva utewe wabikoze abandi nabo bagaho uti haleluya urumva ibi rero ni umuntu utumwe akaba aramamaye mu rusengero arikisirago rwa nagari byo rwo abantu bari hinduye ntuza yatanze sibi ariko kubera umwanya muke n'uwahaye imana kandi imana igomba kubiyambira mu buzima bwanyu byatumye mwivangira gitari gikwiye gukorwa no kuvugwa kiza mu kanya gatari ko kiba ariko ubu kuva avuka nturacikwa mwana imana n'ibiyambere mu buzima bwanyu nyine kuva avuka nturacikwa imana ibyo ibuzuzi bahe n'ibyiza bageneye mwigiri ya mbere mu mitima yanyu mu buzima bwanyu gutose ariko mbere na mbere n'ubundi imana yego mwese niko bimeze niko bimeze ariko bimeze gutose Agakiza kuri njyewe narabanje ndigishwa urumva igishwa nande kandi hari ikibazo uretse wumve neza nta muntu wavutse gisanga ari umwisilamu gisanga ari iki habanje kubaho inyigisho urumva twigishwa ukubyumva mu kwigishwa twigishwa nuno na ya nzira y'agakiza uri kubyumva turayigishwa niyo mpamvu umuntu akora icyakarara adasinziriye kuko icyo yigishijwe cyangwa se icyo yamize na mwuka wera yarangije kwakira uri kubyumva mbese hari uvuka ngo avuke azi gusoma ariga rero rero twebwe igisobanuro cy'agakiza twiga ibyo abashatse ko ibyo twiga tubyiga banza ubyumve neza rero agakiza ibyo abantu bashaka ko twiga cyangwa turi kwiga ibyo imana ishaka ko twiga uyu munsi wa none rero iyo umaze kumubwiriza butumwa no kwigisha abandi warangije kumenya no gusobanukirwa uri kubyumva neza uyu munsi rero hari abantu binjiye baseseye uwo ni umugani Yesu yaciye baseseye hari n'abinjiye mu marembo kandi abo bose bahuriye mu rugo rumwe haza kubonekamo umuntu wambaye umwambaro udasa n'iy'abandi uri kubyumva uyu nawo n'undi mugani bari batumiwe mu bukwe bw'umwana w'umwana urabyumva neza ubu bukwe bamaze kubutabonekamo umuntu utambaye umwambaro w'ubukwe kandi nawe yari yajemo rero uyu munsi wa none nubwo hariho abahanuzi b'ibinyoma hariho n'abahanuzi bahanura batumiwe n'iki n'imana nubwo harimo abashumba barigoretse hariho n'abashumba bataragira ute batarabigoreka bakiri mu muhamagaro ni ukuvuga ngo rero ahubwo abantu badukurikirana by'umwihariko ubu tuba turi kuganira n'abantu bakurikira social media bishunguriye urumva abantu rero badukurikirana uyu munsi wa none reka nkubwire rupeye abantu badukurikirana sinzi nimba ndi buvuge ngo nabo hari urubanza ruzabajyaho cyane
urumva kuko usanga nabagiye bahinduka nabo barabigize mu ruhare urumva urumva nk'umuntu atangiye kugusengera hari no numvisha avuga ngo njyewe naravuze ngo nabwiye umuntu ngo mushuka ngo ndi umugore ngo mubwira ko nkeneye umugabo urumva nawe ni shitani umunyuzemo ahubwo ngo ahita ambwira ngo waretse se tukizibanira ngo njyewe urabona hari umugore mfite kandi uwo muntu wamubwiye wasanga yari afite umugore yari afite umugore nyuma ahita amuzana ku itangazamakuru ngo wawundi mwavugaga urumva neza ubwabyo ibyo bintu ni ukuvuga ngo kuba wareba Juste ukamufasha kubareba Juste ngo musengane nanone rube hari ibintu abantu bakwiye kumenya ntabwo Juste ari Imana sibyo Juste ashobora kuba afite impano yo kugusengera ukaba wakira cyangwa ugasubiza ariko ukwiriye nawe kuba maso ukareba yaba ageze ahantu avangirwa ukavuga uti Juste garukiraho dore ikibazo gihari rero na wa muntu uramutse akubonyeho intege nkeye ntagagaruka urumva none nimba turi kuri isi abantu wumva yuko twe umuntu nkurikiranye akaba ari ako Juste ari umukiranutsi urumva atari kwibesha sinzira Juste ndacyakosa ninaba maso sibyo kandi kuba mbaye maso nkabeshya ntabwo binkweho umwuka wera ahubwo Imana iri kunsaba ko ngaruka none Rubere we yarangije kubona ko nayobye nk'aho yakambaye bugufi ngo anambungabunge aranjugunye urumva uyu munsi wa none hari impamvu wicaye aho ngaho hari impamvu undi hago hari n'impamvu umuntu ari hariya kuri kamera Juste tuzabirambura reka nambare ingofero neza dusoze ikiganiro ariko se koko wagahamuriye he abo akoko wagahamuriye none imana iguha umugisha wama inada reka nshimire badukurikiye bakurikira zino cyane zacu zose tuzabona tuganira ibiganiro nakaza nakagaruka tubakekeye bakakikabura bakireba ariko icyo twabwira dukurikiye b'abakristo basenga ni wowe maso iryo jambo ryonyine rirahari nibabe maso musenge mwukabura abaho imana y'ubwenge rubera ari ibintu mumaze igihe muvuga ntemeranywa nawe urumva ngo imana ngo wo kugira ngo ijya kugutumaho runaka ngo wowe ngo ntiyakwitumiraho njye nemera ko imana yagutuma ku muntu yes ibyo ndabyemera ariko kubera yuko abantu twasanze muri iminsi bari kwituma bituma abatumwe n'imana muri iyo minsi batari guhabwa ariko umuhanuzi w'imana umuhanuzi utitumye ntabwo ibyo avuga byaba guhabwa agaciro umuhanuzi utageze utitumye watumwe n'imana ntabwo yaba imana yakwigabaga ndagukunda ibyo bintu uvuga nibyo njye rimwe nemeranwa nawe ikindi kintu abantu uzi uyu muntu uzi kugira ngo ajye kuri standard yo kukubwitizana ibihumbi makumyabiri by'amadolari urikumva icyo kintu ufate miliyoni makumyabiri uzibikuze uzimuhe uyu muntu aba yarangije kukomveka neza yakwishe mu mutwe sibyo ushobora kugira uwo mubaza wabanza kohereza rero abantu ntibabe maso ikindi abantu bege nabo ubwabo mu byumba byabo ariko bapfukamye bagasenga yego Juste yagusengera ariko wasenze imana ko ari igihe Juste mbere ari kugusengera waza kumurota nta muntu usengera undi cyakora bafatikanya gusenga wenda kuva mwivuza uri pasiteri birakugusha ariko ntabwo njye biri bungushe buri muntu wese yemerewe gusenga ariko nk'uko nta muganga wiganga urumva buri muntu wese akeneye umuntu ku buzima bwe mufasha mwana urugendo ruganijeko buri muntu wese ububasha mfite imbere y'imana nibwo Rubera afite ni nabwo Damura afite icyo akoze uwo iyo mana dukorera yatugabiye ingabiro zitandukanye niho handi uzasanga Ruberi afite urukundo Juste ari rudahari ariko afite inama Juste bona namaze kutegura neza nizere ko ntawukomerekeje reka dushimire abadukurikiye nawe ndagushimira urakoze cyane yego